hanyuma rero twatahaga stade habera n'umukino umukino wange warangiye amakipe yamaganyije ubusa ku busa ntago turi buze wenda kuanalizaho cyane kubera ko ntacyo twabonyemo kidasanzwe ahubwo icyari kirimo Lorenzo nuko abantu bibazaga ngo umukino uratunguranye hazakina abandi amakipe nka Rayon Sports baravuga bati ifite abakinnyi umunani basigaranye amasezerano bazatina hari nka Majariwa uri Burundi bagiye kwivuza nabo ntibari bahari umunani nabo ntibari bahari kibazwaga n'abakinnyi bari buze guseruka yego ni bande muri APR hari amakuru yari ahari y'abakinnyi batangiye gukoramo imyitozo umuntu yaribazaga bazahabwa umwanya se bazasinya mu ikipe ya APR Football Club twinjire nyine kuri lineup kubera ko nicyo cyonyine cyari kirimo yes ekipe ya Rayon Sports ikimenya ko uyu mukino hari umuhabura icyumweru kimwe ngo umukino ukinwe yari ifite abakinnyi bake mu by'ukuri bashoboka icyabaye perezida wa Rayon Sports yatangiye gushaka uburyo mu by'ukuri yatira abakinnyi yatira abakinnyi hari abantu yiyambaje bamushakira abakinnyi urumva deja abakinnyi bari mu maboko y'aba agent uburyo umukinnyi uri free agent atirwa umu agent we niba ufite mu burenganzira bwe mu by'ukuri yatangiye gushaka rero ahantu batira abakinnyi kugira ngo buze nibura squad ariko umutoza ku rundi ruhande wa Rayon Sports Julien Met we yatekerezaga ko abana yaramaze iminsi akorera selection akorera test mu nzove ari kumwe na Kayiranga Batista we yatekereza ko bahagije ngo bakine umukino hatangiye rero kuzana ikintu cyo kutabyumva kimwe Rayon Sports yo bimukino yari yawufashe oseri wowe nk'umutoza wo mu Faransa we ntaramenye n'ibya derby ngo n'ibiki ntaza agaciro kuriya mukino yumvaga ari umukino off season wajyamo nyine uko ushaka ugatestinga abana bakiri batoya ariko Rayon Sports muri rusange si uko yabyumvaga bashatse n'abakinnyi bo gutira bakomanga mu aja batandukanye mwabonye umusore witwa kamaze mubwire 11 kwanza cumi babanjemo kugira ngo mwumve ko byari bihagaze muri rusange hari umuzamu witwa Jackson Lunanga ni umuzamu w'umukongomani we yari muri mu myitozo ya Rayon Sports Jackson Lunanga Runanga ivuga umukongomani ntabwo bivuga nk'ikinyarwanda ntabwo ari Runanga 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 Jackson Lunanga merci uyu rero ni umuzamu we yari mu myitozo arimo aramutestinga bari ko yaba mwiza bamusinyisha kubera ko abizi ko witwa Tamale yaragiye harimo uwitwa umuzamu wa gatatu wa ekipe nasiyonali ya Congo batajyamo n'umuzamu uraho uri Mwendere ari n'umuzamu kona duje twabonye muri stade yatwitwayemo neza n'udushoti harimo uwitwa Mitima Isaac na Nsabimana Aimable rugaju aho bombi ngira ngo amasezerano yarangiye oya Mitima aracyafite ufite uwo amasezerano yarangiye ni Aimable agomba kumwongera harimo Ganijuru naho amasezerano yararangiye yego urumva urumva ndeshe no kwari ategereje ko bamuhama ategereje kuganirizwa yego hanyuma hari witwa Uwimana Emmanuel Uwimana Emmanuel uyu nguyu ni wagorira ni nkizanyo wagorira perezida yahamagaye Haji Mudaheranwa amutira abakinnyi nawe wamuyoboye kuri Emifaya ngo amutize umusore ndaza kubabwira witwa Kokowete yego hanyuma nubwo tugeze hagati harimo uwitwa Niyonzima Olivier Sefu ni rekomandasiyo ya Mire Keve barashaka kumukoresha test barebe niba kimeze neza bamusinyishe barafite bitagenze neza muri ekipe ya Kiyovu Sport ubu ni free agent hanyuma kandi hagati mu kibuga harimo Richard umusore witwa Richard asanzwe ari umukinnyi w'ikipe ya Muhazi United ufite amasezerano nawe kwaba kumutira ariko harimo na gahunda yo kumureba ubwiza bwe barebe ko baganira na Muhazi yanitwaye neza muri match neza cyane harimo kapiteni Mwire Kevin wari ukubutse muri ekipe nasiyonali nawe urumva barimo kuganira ngo bamwongere amasezerano amasezerano afite imbere hari uwitwa Yenga nawe Yenga yari rutayizamu ngo ni umukongomani si byo Ruben ni kwambwiye ko ari umukongomani ariko niri zina wana ryumva ko ari umukongomani Yenga ko ni umukinnyi yaba arimo kugerageza barebe ko yaba mwiza hakaza no ku mpande ubwo hari uwitwa Charles Bale w'Umugande yego aracyafite amasezerano muri Rayon Sports si byo afite amasezerano Charles Bale ndetse na Haji hakaza ari uwitwa Iragwa Haji nawe ugifite amasezerano muri ekipe ya Rayon Sports aho bari 11 mubaje kwinjira muri basimbuye mwabonye uwitwa mwabonye uwitwa donc iyi lineup mwabonye ya Rayon Sports kimwe niyo ari kuri liste y'abasifuzi haje umukinnyi utari kuri liste
no kumwanonsa aba stadium announcers baramuyo baramubuze baramubuze koko wete yari kuri liste n'yabasifuzi ntiyariho koko wete koko nari ho nyi stade yitwa koko wete Clarisse yavuze ati umuntu arinjiye izanaribura araceceka ntago arumve cyane ntakunda numukinyi wakiriye equipe ya Musanze FC mu meza tanda atanashize kubera ko yaje mu kwezi kwa mbere asa nk'ari ugusimbuza uwitwa Peter Brevo wari amaze kujya muri equipe ya Police FC yego uyu koko wete yakinye Musanze FC imikino myinshi ayibanzamo muri phase retour harimo niyo yagiye abanza hanze na mikya atakinye ariko imifa yambwiye ko yatsinze ibitego bitanu yambwiye ko yatsinze ibitego bitanu muri phase retour amakipe rero ni nawe arasigitego abarewe bari babaze cyane rizamo no kwerimina ufite 23 n'abari sibye kuko abakinyi ba Rayon Sports bagira amazina ku mipira mwabonye ahantu bari basibye izina yambere 23 kumugongo uyu rero koko wete naje kumenya ko ati nubwo aramaze iminsi akora imyitozo ariko ni nkizanyo gusa ya imifaya ntabwo yigeze ajyana ibiganiro n'ikipe ya Rayon Sports ahubwo ngo yagiranye ibiganiro n'ikipe imwe hano Kigali inamuha avance y'amafaranga so icyarimo no kuvuga ngo arakina umukino wa gicuti w'umuhuro wa mahoro asubira mu biganza bya Emifaya n'ikipe yamuhaye avance 1800 ariko agize ikipe yamwifuza abavugana n'ikipe yamuhaye avance bakabanza gusubiza avance ibintu bikagenda neza n'umukinnyi w'umunyanigeria ubwo ko yakinye mwarabubonye undi mukinnyi wagiye mu kibuga asimbuye hari umusore w'ikipe ya Marine FC ngira ngo yitwa Desire muremure wakinaga ku ruhande iburyo yacaga iburyo yinjiye masimbuye nawe bivuga ko ari impizanyo hatarimo gahunda yo kumugura urumva hakaza undi winjiye masimbuye ninde Kanamugire Roger afite amasezerano riga nawe yari ahari hari Kadime Ndia yari kuri bench hari Mugisha Francois Master yari kuri bench hari uwitwa Bakayoko bavuga ko ari umunyamari nguri muri test muri Rayon Sports yego hari uwitwa Justin hari uwitwa Ibiyok naye nguri muri test hari Bugingo Hakim wari wariye bench ako Ibiyok ko numva muzi tabwe muri Musanze Ibiyok oya hari muri Musanze hari na dukuna Pascal Petit Messi hari uwitwa Kalenga ntabwo muzi hari ngende imana Eric Gasongo ndetse na uwitwa Misagoroje yego so cumi n'umwe ba apel kugira ngo nze mbabaze icyatumye mbona batoza b'ikipe ya Rayon Sports y'abagore batoza match tunabihurizaye nuko Julien Mete yasezeye ngo twumve abaye iki APR mu izamu habanjemo Ishimwe Pierre Shimimana Yunus ndetse na Nzotanga ndayishimiye Diodone ni wabanje mutima wa defense niyo mugabo Claude yari kugira gatatu Byiringiro Gilbert uyu muhungu Michel Zami ni ya kabiri kabisa urwana rugomba kugendera tera kabiri nziza cyane yose nabo ni hose Byiringiro Gilbert afite afite atana ni mwiza ariko n'umukinnyi ariko agenderwaho nyamara ni umukinnyi na Perez bivugwa ko itazamugenderaho mugira neza Fodouard yari kinyi gatandatu ruboneka yari imbere ye hanyuma Kategea Elia Mugisha Gilbert urwanda rumwe kwitonda Alain ndetse na Dushimimana Olivier nawe ubwo amasu abakinnyi Basha ni Dushimimana Olivier uvuye muri Bugesera yamaze kumvikana na PFC ni kesho kuma amafaranga gasinya yego Byiringiro Gilbert yavuye muri Marine FC na agomba gusinya yavuye no muri equipe y'igihugu yego namugira neza Fraudoir ugira neza Fraudoir nawe yamaze kumvikana n'ikipe ya PFC nka free agent amaze iminsi mu myitozo abakinnyi bashya ba PFC bose yego mwabonye ko akinya abanyarwanda gusa abakinnyi bashya b'ikipe ya PFC bose nta ntizanyo n'imwe irimo n'abakinnyi bamaze kumvikana yo bazasinya urumva mwabonye n'umuzamu witwa Ruhamya Nkiko Iva kuri bench yego hari abitwa bamuhire confiance hari abitwa abana benshi bo mu ntare abana bo mu ntare ariko muri aba babanjemo abakinnyi tuvuze bashya bose n'abakinnyi bazasinya Gilbert Olivier Muzungu ndetse na Fraudoir bo rwose bazasinya riga ko umva ufite amakuru menshi cyane ya Rayon Sports Julien Mete yapfuye iki mutangiye gupfa amazi se uwo bita Julien Mete
na Rayon Sports banza uje Lorenzo turebere ubutumwa yanditse asezera dusobanurira abantu niki cyabaye ndabufite ndabufite mu cyongereza ubushyire mu kinyarwanda cyangwa kwizigira nabo gire nge singishaka kuvuga ibyabazo Thanks for the wonderful welcoming. Ati ndabashimira cyane uburyo mwanyakiriye neza bidasanzwe. The respect every fans that came to me has had. Ngashima cyane icyubahiro muri mufana wese wangezeho yangaragarije. Beautiful country. Igihugu cyiza cyane. Beautiful city of Kigali. Umujyi wa Kigali mwiza cyane. 5 intense months for me. Amezi atanu y'akazi kenshi cyane agoye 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 lot of frustration regarding the situation of the team when I arrived. Ibi ifiba frustration buri atwa ni ingora ni ingora ni uruhuri lot of frustration regarding the situation of the team when I arrived. Ora iyo vuze ngo uyu muna nyine ya mu frustrating ine nibaza uruhare byabo bagize ibibazo ariko none ugakomereka ikagukomeretsa ati I did my best without any staff and without possibility to recruit. Nakoze ibishoboka byose byari mu bushobozi bwanjye nakoze ngenyine nta muntu muri staff ndi kumwe nawe ndafite staff yanjye bivuga ngo yari hari ariko siye ndafite staff yanjye nafite n'ubushobozi bwo kongera abakinnyi ndashobora kurokirita umukinnyi ako nako tukanseri cre okay aravuga ngo anyways ati nubwo bimeze bimeze bityo I am gikundiro. See you. Ndomufana wa gikundiro. Tuzabonana. Good.